ikigage n'inture bizabihiye kugira ngo tubyine insinzi. Turabatumiye. Ndetse nyakwa chairman bitababangamiye n'umuryango ngo ntibyica akazi muje tukabyina iyo nsinzi rwose byadushimisha. FPR oye! Nyakwa chairman abanyagicumbi turakunyotewe turagukunda nitukunda nitukukunda munonga ubumbu mutwemereye mukagira icyo mubagezaho yakwa chairman babateze yombi. Murakoze cyane abanyabuzare bacu icumbi muryaho mugumire nabasima munonga kwijaha muri benji mwakora cyane mwakora mwakora munonga mwebare munonga mwebare munonga mwakoze cyane abagicumbi rero abarurindo ababurera n'abandi muri hano ndabashuhuje cyane kandi abashimiye kuba mwaje hano muri benshi n'abakure hari inyuma muramyumva turumvikana ndishimye cyane kubona uyu mwanya wo kuza ngo duhure tubonane turamukanye twishime nyuma yabyo hari umurimo wo gutora itariki 15 n'ejo bundi uko muzatora ndabyizeye ndabesiga munonga nibyo hanyuma rero ayo matora icyo avuze ni ugukomeza urugendo dusanzwemo kumara imyaka ibaye 30 yo kongera gusana kubaka bundi bushya igihugu cyacu sibyo Dos. Chan.
kwiyubaka rero bihera ku mutekano umutekano tukirinda tukarinda ibyo twubaka tukarinda bacu birumvikana rero ikiba gisigaye ni amajyambere amajyambere nayo ashingira ku bitekerezo bizima bijyanye n'imiyoborere mizima itagira umuntu n'umwe isiga inyuma muri politiki ya FPR n'inzego n'imitwe yindi ya politiki dufatanije ntawe dusiga inyuma kandi duhamagarira wese kwitabira ibikorwa bimuteza imbere ariko twese hamwe biduteza imbere nk'igihugu ubukene ubujiji indwara ibyo byajyanye n'abariya bagiye abari barangije igihugu na mbere hose imyaka myinshi abo bajyanye nabyo twe turi bashya ndababona benshi hano muri bato ibyo dukwiye kwikorera dukwiye gukorera igihugu cyacu bitandukanye na biriya kandi nibyo navugaga bihera kuri buri wese bihera ku mutekano bihera ku miyoborere myiza bihera kutagira usigara inyuma hanyuma natwe amajyambere abe nk'ay'abandi muzi bose bayavanye hese kubera ibikorwa byiza bakora kugira ngo muriteguye nyabyo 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 koko murakoze cyane aha rero Gicumbi twarahabaye nubwo mfite icyaha cyo kuba ntaheruka kubasura naherukaga hashize iminsi ariko ariko nagarutse nasanze ibyo twasezeranye ubwo mperuka aha mwarabyujuje umujyi murawubaka batubwiye ko mworora muhinga ndetse bya kijyambere
ariko reka mbabwire ibyiza kurusha inshuro nyinshi byo tugezeho biri imbere niho tugana niho tujya turacyari kumwe rwose turi kumwe amajyambere twifuza turayakoza imitwe y'intoki biturutse mu mikorere biturutse mu mbaraga biturutse mu bwenge n'ubumenyi mwebwe mufite cyane cyane nk'abantu batoya Intare intare kandi zihora ari intare Ntabwo uzibona uyu munsi cyangwa uzumva ngwejo wasubirayo ugasanga zabaye impyisi Aya Sibyo Niyo mpamvu mvuga ko ibyo twasezeraniye hano ubushize nasanze nk'intare mwarabikoze uko twabyumvikanye ndetse no kongeraho ibindi byinshi Alphonsine Mukarwego hano yatubwiye amakuru menshi ndagira ngo mubwire ngo ababyeyi wavugiye ubabwire ko indamutso wayingejejeho kandi nanjye ndabahobeye cyane murakoze Ntabwo muzagira icyo mutuburana. Mwakoze cyane. Nyuma iriya tariki y'igipfunsi Nige kumwe ku gipfunsi byavuzwe byana natumiwe ariko nzaza nzaza twishime ndabizeye rwose igihango mwavuze dufitanye kiracyari cya kindi maze rero mugire ubuzima bwiza mugire amahoro y'Imana